ndabashuje mu izina rya Yesu mbifurije ibihe byiza. Imana y'amahoro ibiteho ihazaza imitima yanyu. Nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye Safari Aleserge, nejejwe n'Imana yadutwemereye kugira ngo tugane ku byanditswe byera, izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Uyu munsi niba batumweho mu ijambo rifite umutwe uvuga ngo urufunguzo rwo kubaho. Mbese ni iki umuntu yakora kugira ngo abeho? Ni iki umuntu yakora kugira ngo agire assurance y'ahazaza, mbega agire ibyiringiro bitajegajega, agire icyizere cy'ahazaza? Imana ishimwe cyane. Abantu benshi usanga bakoresha imbaraga zitandukanye kugira ngo barebe ko baramuka, barebe yuko babasha gusavayivinga undi munsi. Ariko kuri guhari hari ibanga umuntu yakoresha, hari ibanga umuntu yagenderaho ejo akaramuka, hari ibanga umuntu yagenderaho ejo bikongera bikemera agahumeka. Imana ishimwe, haleluya. Usanga abantu bari kurwana, biyegereza abakomeye, biyegereza abafite aho bamaze kugera. Usanga abandi barakoresha ubucakura butandukanye, bagakoresha ubugome kugira ngo barebe yuko baramuka. Ariko se ukuri guhari, icyo cyabasha gufasha umuntu kuramuka? Yesu ashimwe. Uzasanga abandi bajya mu bapfumu ngo kugira kwishinganisha, bakabambika utuntu dutandukanye, ngo ni impigi, ngo ni iki, ngo biratsika, ngo n'ibindi bitandukanye. Ariko se ibyo byafasha koko umuntu kuramuka? Byafasha umuntu kubaho undi munsi? Yesu ashimwe. Naritegereje sanga abantu barinzwe cyane aribo bahura na atake nyinshi, nibo bahura n'intambara nyinshi, nibo bantu bagabagaho ibitero byinshi. Yesu ashimwe. Kandi mu isi nta kurindwa kudapfa, nta kurindwa gushobora kurinda umuntu urupfu, ariko hari urufunguzo rwatuma uramuka, rurenze kuba umuntu yarindwa n'imbaraga z'amaboko nyinshi, rurenze kuba umuntu yarindwa na ziriya nyamaswa zirinda abantu, cyane cyane imbwa nyinshi. Yesu ashimwe cyane. Hari urufunguzo rwatuma uramuka, hari urufunguzo rwatuma ubaho, hari urufunguzo rwatuma ugira siranse y'ahazaza. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe. Niyo mpamvu uzasanga abantu bamwe babayeho ubuzima badafite ubwoba bw'ibiriho n'ibizaba. Yesu ashimwe cyane. Umuririmbyi yaririmbye ngo ntabwo dufite gutinya habe na gatoya, kuko ubuzima bwacu buri muri Kristo Yesu. Haleluya. Haba ku manywa ndetse na nijoro aturindisha imbabazi agira. Imana ihimbazwe. Uwo ni umwe afite ikintu yubakiyeho ubuzima bwe, igituma avuga ngo simfite gutinya habe na gato. Ntabwo ari uko intambara zidahari, ntabwo ari uko ibikomeye bidahari, ahubwo hari icyo yubakiyeho gituma agira icyizere, kimubera urufunguzo rwo kubaho, rwo kuramuka. Imana ishimwe. Ndagira ngo tuganire ibyanditswe byera tumenye ukuri k'urufunguzo rw'ubuzima, urufunguzo rwo kubaho. Imana ishimwe. Dusome ijambo ry'Imana mu Gutegeka kwa kabiri, ni ibice byaho 4 n'umurongo wa 4. Igitabo cyo Gutegeka kwa kabiri ni ibice byaho 4 n'umurongo wa 4. Bibiliya iravuga ngo ariko mwebweho abifatanije n'Uwiteka Imana yanyu muracyariho mwese uyu munsi. Imana ishimwe. Aya ni amateka y'Abisiraheli, aya ni amagambo Imana yabwiraga abantu bari barabashije kurokoka ku butayu. Yesu ashimwe. Igihe kimwe Imana igeze kumva umuniho w'Abisiraheli bari muri Egiputa banihishwa n'uburetwa, yibuka ngo isezerano yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Yibuka yuko yababwiye yuko izagira imbabazi ikazigirira abantu bayo, nubwo izabahana igihe kimwe mu maboko y'ababisha, ariko izagira imbabazi. Yesu ashimwe cyane. Imaze kwibuka isezerano yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo, ngo irangije hamagara Mose, iramubwira ngo Mose we, genda unkurire ubwoko bwanjye muri Egiputa, kuko numvishije kuniha kwabo. Imana ijya yumva kuniha kw'abantu bayo, Imana ijya yumva kuniha k'ubwoko bwayo, Imana ijya yumva kuniha kw'abantu bayizera, abantu bayiringira. Imana igirira imibabaro yacu ikayitegereza, ikamenya uko tumeze. Uze gusoma igitabo cyo Kuva, Bibiliya avuga ngo Uwiteka yitegereje Abisiraheli ngo amenye uko bameze. Yesu ahimbaza. Imana iyo yitegereje ubwoko bwayo imenya uko bumeze, imenya ko ushonje, imenya ko ubushomeri bukugeze habi, imenya ko imyaka ibaye myinshi ukiri mu busibateri. Imana iyo ikwitegereje imenya yuko abarozi bakugose, imenya ko iyo bitameze neza, imenya ko mu kazi bikomeye, imenya yuko hari ibikugarije. Imana ngo yitegereza Abisiraheli imenya uko bameze. Imana igitwitegereza ikamenya uko umuntu wese ahagaze, ikamenya uko umuntu wese ameze, yarangiza ikagira ibyo yibuka, yarangiza ikagira ibambe n'imbabazi za Imana ishimwe cyane. Hanyuma Imana ivana Abisiraheli muri Egiputa ngo ibakujeho imbaraga, amaboko akomeye, kuko Farawo yabanje kwinangira, kugeza ubwo Imana yagaragaje ibimenyetso 10, ibitangaza 10 yakoreye muri Egiputa by'ibyago yabateje. Imana idufashe cyane. Farawo abonye yuko atazakomeza kugumana ubwoko bw'Imana, arangije araburekura. Yesu ashimwe. Aburekura atabishaka, aburekura kubw'imbaraga z'Imana, kubw'itegeko ry'Uwiteka. Irambabwire ngo hari ibyaturekuye atari ukubera impuhwe zabyo, ahubwo ari ukubera imbaraga z'Uwiteka. Imana ishimwe. Uyu munsi turacyariho atari uko Satani yihannye yarekeye ubugizi bwa nabi, ahubwo nuko Imana yamwemesheje amaboko akomeye. Hari amaboko Imana yakoresheje kugira ngo yemeze Satani aturekure, atureke. Yesu ashimwe. Ntabwo ari uko abarozi barekeye aho kuroga,
ntabwo ari uko abagambana barekeye kugambana, ntabwo ari uko ababisha bacu barekeye aho ngaho kudutekereza kundi. Yesu ashimwe. Ahubwo ni uko Uwiteka yabaye mu ruhande rwacu. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Farawo amaze kurekura ubwoko bw'Imana bujya mu butayu butangira urugendo. Abantu benshi bageze mu butayu bavuye mu buretwa bakoreshwaga n'Abanyegiputa batangira kurengwa. Njya nkunda kubwira abantu ikintu cyitwa kurengwa. Benshi Imana idutabara twari tumeze nabi, twamara koroherwa tukarengwa tukibagirwa aho Imana ituvanye. Batangira kubwira Mose ngo dukeneye inyama, batangira kubwira Mose ngo Mose we dukeneye ibintu bitandukanye, dukeneye amazi, dukeneye ibindi bitandukanye, bibagirwa ahantu Imana ibavanye. Yesu ashimwe cyane. Mose agasenga, Imana ikazana amazi. Mose agasenga, Imana igatanga amazi. Mose agasenga, Imana igakora ibitangaza. Hanyuma igihe kimwe kigeze ngo batangira no kwijujutira kuyoborwa na Mose. Bavuga ati ariko Mose ubundi atuyobora nkande, Mose ubundi abana natwe gute? Yesu ashimwe cyane. Bamwe ngo batangira kumva nabo bayobora, bamwe batangira kumva nabo hari icyo bashoboye, batangira kuvuga ati ariko twakwishakira undi mugabo. Imana idufashe cyane dutabara. Igihe kimwe umunsi Mose yajyaga kuvugana n'Imana, ijya kumuha amategeko y'Abisiraheli, amategeko 10. Imana ishimwe ngo yaragiye atindana n'Uwiteka. Mu gihe atindanye n'Uwiteka abantu bararambirwa kumutegereza. Yesu ashimwe. Bamaze kurambirwa kumutegereza ngo batangira kwibariza ikigirwamana. Bashyize igitutu kuri Aroni, baramubwira ati dufashe twibakira ikigirwamana, kidufashe kitubera umugabo, kituyobore muri Egiputa dusubire aho twavuye, kuko n'ubundi ahangaha ni ugupfa, no muri Egiputa rwari urupfu kandi hari imva, dukwiriye gusubirayo. Nubwo twakoraga uburetwa ariko hari amadegede, hari ibyo kurya, hari ibitandukanye. Abantu benshi batangira gukumbura muri Egiputa babateka twibarize cyangwa se twiremere ikigirwamana mwiza, buri muntu wese azane ikintu cy'agaciro afite, umuringa afite, izahabu afite, dushongeshe dukoremo ikigirwamana kitubera umugabo, dusubire muri Egiputa. Uwiteka dufashe cyane. Aroni abonye ngo bamuganjije arabareka. Yesu adufashe. Ngo barangije bikongereza uburakari bw'Uwiteka, bakora ikigirwamana. Mose ngo avuye kuvugana n'Uwiteka ngo asanga abantu hari induru nyinshi, asanga abantu barimo bararamya, barimo barahimbaza. Kuramya bataramije Imana, barimo barakuramya ikigirwamana. Guhimbaza batahimbaje Imana, barimo baraguhimbaza ikigirwamana. Uwiteka dufashe cyane. Ngo Mose yuzura ifuhe. Niwo munsi uzumva ngo yakubise bya bisate by'amabuye hasi kubera umujinya, kubera ifuhe yaragize. Imana nidufashe cyane. Uko iminsi yagiye igenda abantu bigomeka, igihe kimwe cyarageze Mose aravuga ati ariko abantu bari kumwe nanjye ubundi muze duhagararana ahangaha, abantu batari kumwe nanjye mugende mugihariye twitandukanye. Yesu ashimwe. Haleluya. Abantu benshi rero bagiye barimbukira mu butayu. Bamwe isi yagiye ibamira kubera kutumva, abandi bagiye bicwa kuko hari nabo Mose yategetse ko bicisha inkota. Yesu dufashe cyane. Aba bati aba bagabo bigenga batumva kuyoborwa n'Imana, badasobanukirwa imikorere y'Imana, badasobanukirwa ineza y'Imana, batarimo barekonesa imigisha y'Imana, batarekonesa imirimo Imana yabakoreye. Aba ntabwo bakwiriye kugendana natwe mu rugendo rugana Imana tujyana mu izina rya Yesu. Abantu benshi barapfa kugeza n'ubwo Imana yitegereje iravuga ariko abantu bavuye muri Egiputa bakomeje kuba babi. Ntabwo umuntu ufite imyaka 20 n'uyirengeje bazigera bagera i Kanani, ndiragenda Uwiteka. Yesu ashimwe. Imana iravuga ngo kiretse abari munsi y'imyaka 20 nibo bazakandagira muri Kanani. Haleluya. Uzakurikirana uzasanga imyaka Abisiraheli bamaze muri Egiputa ari imyaka myinshi, niyo bamaze mu butayu ni myinshi, bitewe n'uko batinze kwizera imbaraga z'Uwiteka, nuko bagiye banangira imitima yabo. Imana idufashe cyane. Hanyuma uzasanga abantu bageze i Kanani atari babandi bavuye muri Egiputa, ahubwo nabuzukuruza babandi bavuye muri Egiputa. Bitewe n'iki? Abantu barinangiye mu butayu, abantu basuzuguye Imana barayitukisha. Uzasanga igihe Mose yatumaga abantu gutata Kanani, abagabo 10 baraje baca intege Abisiraheli babwira bati yewe Kanani irahari, ni igihugu cy'amata n'ubuki, ariko harimo abanaki, ntabwo twabasha kukibamo, ntabwo twabahindura, ntabwo twabatsinda. Yesu nadufashe cyane. Ariko ngo Yosuwa na Kalebu bahumuriza iteraniro ry'Abisiraheli, bituma Mose ahanura avuga ati mwebwe rero muzakira mu gihugu cy'amasezerano kandi muzabonamo umugabane. Na Kalebu nubwo atari umwisirayeli yaravuye muri Egiputa, Mose aravuga ati nawe n'abagukomokaho namwe muhawe gakondo, Kanani namwe muyifitemo umugabane. Imana ihimbazwe cyane. Imana rero irokora abantu ngo bifatanyije nayo, irokora abantu batigeze bayijya kure, irokora abantu batigeze bahindurwa n'ibihe, batigeze bahindurwa n'iminsi. Niho rino jambo twasomye yatubwiye ngo mwebwe abifatanyije n'Uwiteka Imana yanyu muracyariho n'uyu munsi. Yesu ahimbazwe cyane. Impamvu Imana yo mu ijuru irinda abantu bayo, impamvu Imana yo mu ijuru ishobora kuguhagararaho,
nuko wifatanya nayo uyiringira, uyihanga amaso uyikomezaho. Yesu ashimwe. Ibanga ryo kugira ngo tubeho uyu munsi, tube twabaho n'ahazaza, urufunguzo rwo kuba uyu munsi no kuba twabaho ahazaza, nuko twakomeza kwifatikanya n'Uwiteka. Haleluya. Tukaba mu ruhande rw'Uwiteka, tugahungira ku Uwiteka, tukayoborwa n'Imana mu izina rya Yesu. Maze iminsi ndi kubabwira ikijyanye no kumvira, tukumvira Imana. Icyo cyabasha gutuma tubaho uyu munsi, n'ejo tukabaho kwifatikanya n'Uwiteka. Imana ishimwe. Mwebwe abifatikanije n'Uwiteka Imana yawe, abataravuye mu masezerano, abataravuye mu byizero, haleluya, abatarasayishije, abatarishushanyije, muracyariho n'uyu munsi. Erega gupfa ntabwo ari ugupfa k'umubiri gusa, hari ugupfa k'umwuka. Yesu nadufashe cyane. Iyo bivuze ngo muracyariho n'uyu munsi, ntabwo ari ukuvuga ngo muracyahumeka uyu mwuka duhumeka, oya. Hari benshi bapfuye bahagaze mu buryo bw'umwuka, abantu buzuraga umwuka. Pawulo niyo kwandikira bagahita bababwira ati rwose muri abapfapfa ninde wabarozi, mwatangije iby'umwuka none muherutse iby'umubiri. Iyo umuntu yatangije iby'umwuka akaba ari mu by'umubiri uyu munsi wa none, ahangaha aba yarapfuye mu mwuka. Yesu nadufashe cyane. Ntabwo aba akiriho kuko yitandukanyije n'Uwiteka. Niba umuntu yari umwizerwa, yaravugishaga ukuri, yarindaga icyaha, yatinyaga ikizira, uyu munsi wa none ahangaha ibyo yaziraga n'ibyo yatinyaga akaba yarabitinyutse akanabizirura, umwuka w'Imana agenda amuvaho gake gake. Uku ni ugupfa, umuntu agapfa ahagaze. Yesu nadufashe cyane. Ariko ngo bifatikanyije n'Uwiteka, abamunambyeho, abamwikomejeho baracyariho. Ibanga ryo kubaho uyu munsi, nubwo ubuzima butoroshye, nubwo isi itoroshye, nubwo iminsi itubereye nabi, nta rindi ni ukwifatanya n'Uwiteka, nta rindi ni ukwikomeza ku Uwiteka. Yesu ashimwe. Muri imbere ngo nikomeje ku rutare, naho ahandi hose ni umusenyi. Kristo niwe rutare twakwikomeza. Abikomeza ku Mana bariho uyu munsi, n'ejo bazabaho. Nubwo isi yahinduka bo barashinganye, izina ry'Uwiteka nirishimwe. Inshuti z'Imana, iminsi turimo turacamo cyangwa iyo turi gusohoramo, niyo twenda gusohoramo, ni iminsi y'abantu bifatikanyije n'Uwiteka. Nibo bazabasha gusavayivinga, nibo bazabasha kubaho. Yesu nashimwe cyane. Ikindi kintu cyose wakubakaho, ikindi kintu cyose wakwiringira, ntabwo cyabasha kukurokora keretse kwifatikanya n'Uwiteka. Urwo ni rwo rufunguzo rwonyine rw'uyu munsi, rwo rufunguzo rwonyine rw'ahazaza, urufunguzo rw'ubuzima rwo kubaho, haba mu mwuka haba no mu mubiri. Uru rufunguzo rurakora. Yesu ashimwe. Kadusome ijambo ry'Imana riri mu rwandiko mu gitabo cya mbere cya Samweli, ni ibice byaho 22 n'umurongo 23. Bibiliya yavuze ngo gumana nanjye, humura kuko uhiga ubugingo bwawe bwanjye ari we uhiga n'ubwawe. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Izi ni inkuru ndende z'igihe uwitwa Sawuli, umwami wayoboye Isiraheli, yishe abatambyi b'Uwiteka ngo baziza kubera yuko bagiriye imbabazi Dawidi bakamufasha. Uwitwa Ahimeleki ngo yari yamaze no guhereza Dawidi inkota yahoze ikoreshwa n'Umufilisitiya witwa Goliyati, mwe Dawidi yari yarishe. Yesu ashimwe. Hanyuma inkuru zigeze ku witwa Sawuli ngo ararakara, arabati babatambye b'Uwiteka banciye inyuma, bangambaniye, barangije bafasha Dawidi umwanzi wanjye. Niyo mpamvu ngo yagize umujinya, aravuga ati ndajya kubica. Arangije yica ngo Ahimeleki n'abandi batambyi, agambiriye kubatsitura, kubica bose, kubamaraho. Ariko ngo uwitwa Abiyatari aratoroka, arahunga. Yesu ashimwe cyane. Ngira mbabwire ngo ntabapfira gushira. Imana ijya ibasha kuturokora n'aho abandi bantu bapfiriye. Imana ijya ibasha kudutabara n'aho abandi bantu barimo barahura n'ibibazo. Imana ibasha kugaburira abantu aho abandi bari kwicwa n'inzara. Imana ibasha gukiza umuntu, ikarokora umuntu aho abandi bantu bari gusafaringira. Imana ishimwe cyane. Ngo Abiyatari warabatoroka, bikotokoro bosaya ezini Imana yakudayibini go izaba yadavayiniku. Abiyatari ararokoka, ngo arangije gutoroka ngo asanga Dawidi, ngo amutekerereze ibyo Sawuli yakoze byose. Aramubwira ati gisha abatambyi b'Uwiteka bose. Uyu Abiyatari yasanze Dawidi afite ubwoba, yamusanganye igihunga cyinshi, ariko Dawidi ngo aramuhumuriza muri ano magambo, aravuga ati umva, humura, witinya. Imana ishimwe cyane. Gumana nanjye kuko uhiga ubugingo bwanjye ari we uhiga n'ubwawe. Nugumana nanjye ntacyo uzaba. Yesu ashimwe. Iri ni isezerano ryiza Dawidi yaragiriye Abiyatari. Impamvu Dawidi yarabwiye Abiyatari ngo ntacyo uzabona gumana nanjye ni iyihe? Nuko yari azi ibanga ry'Imana yavuganye nayo. Yari yarikomeje ku Uwiteka. Haleluya. Yari yarisunze Uwiteka, yari yarishikamije ku Uwiteka. Nasomye ijambo ry'Imana muri Yesaya ibice 26 umurongo wa 3, rirambwira ngo ugushikamijeho umutima uzamurinda b'amahoro masabo wakwiringiye. Imana ishimwe. Bideza nshuti, Dawidi yari yarishikamije ku Uwiteka, yiringira Imana, yizera Imana, bituma agira icyizere cy'uyu munsi n'icyahazaza. Abwira Abiyatari ngo umva, Imana yabanye nanjye,
ikansindira idubu, ikansindira intare, ikaneshereza umufilisitiya utarakibwiye witwaga Goliyati, wari waratumye bene data n'izindi ngabo za Isiraheli ziba mu myobo. Nanjye irandinda n'uyu munsi ngifitiye icyizere ntacyo tuza, nubana nanjye ufite ugira icyizere nubana nanjye ko ntacyo uzaba. Hari ingabo nyinshi zishinzwe kuturwanira kandi izo ziri kumwe nanjye, izina ry'Uwiteka rihimbazwe. Aramubwira ngo uhiga ubugingo bwanjye ni nawe uhiga ubwawe, ntutinye, nugumana nanjye ntacyo uzaba. Yesu ashimwe. Buriya abantu ugendana nabo, abantu ubana nabo, inshuti ufite zishobora gutuma upfa cyangwa ukabaho. Iyo ubana n'abanyamasezerano nawe ugira umugisha wo kuzarya ku masezerano. Iyo ubana n'abanyamwuka hari amavuta akuzaho. Iyo ubana n'umuntu ukijijwe hari amavuta akuzaho. Iyo ubana n'umupagani cyangwa se umuntu ugendera mu byaha, hari imico ugenda wakira, igenda imuvaho ugenda ugira ukayadota. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uwiteka adufashe. Uwiteka naturengere cyane. Aramubwira ngo ngumana nanjye kuko uhiga ubugingo bwawe ari nawe uhiga ubwawe, nugumana nanjye ntacyo uzaba. Uwiteka nadufashe cyane. Reka dusoreze ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo cyo kubara ibice byaho 25 n'umurongo waho wa 3. Bibiliya tubwiye ngo Abisiraheli bifatanyije na Bali y'Ipewori bikongereza uburakari bw'Uwiteka, izina ry'Uwiteka ririhimbazwa cyane. Igihe kimwe ngo Abisiraheli bifatikanyije na Bali, bifatikanyije muri kigirwamana. Haleluya. Birengagiza umuremyi wabo, birengagiza Imana yabakuye mu maboko ya Farawo, birengagiza Imana yabagaburiye mu butayu, birengagiza Imana yabambitse mu butayu, ngo barangije bifatikanya na Bayali y'Ipewori. Haleluya. Imana yo mu ijuru imaze kureba ukuntu bifatikanyije n'ikigirwamana, kandi mu byo yari yabwiye Mose mu gutegeka mu kuva mu bice bya 20 yari yamubwiye ngo ubwira Abisiraheli ko ndi Imana ifu, ntibakagira indi mana mu maso yawe. Ariko bibagirwa icyo Imana yavuze. Niba hari ikintu kimwe kibi cyatuma umuntu apfa, kigatuma uburakari bw'Imana busohora ku muntu, kigatuma uburakari bw'Imana bumugeraho, ni ikintu cyitwa kwibagirwa icyo Imana yamubwiye. Kwibagirwa kirazira Imana yamubwiye. Burya abarokore tugira kirazira, kimwe no mu buzima busanzwe burya agahugu katagira umuco burya ngo karacika. Yesu ashimwe cyane. Niba abantu badafite kirazira n'indangagaciro, ntabwo bashobora kugira iyo bagera. Umuntu wese agomba kugira icyo bita guiding principles, amahame amugenga. Yesu nadufasha. Iyo ugiye kure y'ayo mahame hari byinshi bipfa, hari byinshi byangirika. Imana yari yabwiye Abisirayeli ngo ntimuzagira iyindi mana mushyira mu maso yawe. Ariko barangije umurengwe nakomeje kubabwira ubasohora, ngo barangije ngo bifatanya na Bayali y'Ipewori, bibagirwa Imana n'ibyo yavuganye nabo, ngo bikongereza uburakari. Imana irarakara. Yesu Imana yakurakariye wabaho? Imana yakurakariye, uburakari bw'Uwiteka bwabo kongerejwe, ese wamara kabiri? Yesu ashimwe cyane. Niba hariho ikintu cyatuma ubaho kigatuma n'ejo bucya n'ejo bundi bugacya, haleluya, nuko Imana yari kwishimira. Aya niyo magambo Yesu wanakari wabwiye itero by'Abisiraheli, barabwira ngo niba Uwiteka Imana itwishimira izaduha icyo gihugu cya Kanani, icyo kirimo Abanaki, abo bene data bamaze kuvuga ngo bateye ubwoba, izakiduha ari icy'amata n'ubuki, kandi bene icyo gihugu abo Banaki bakomeye tuzabarya nk'abarya imitsima. Iyo Imana itwishimira, urwo ni urufunguzo rw'ubuzima, ni urufunguzo rwo kubaho, ni urufunguzo rw'uyu munsi, ni urufunguzo rw'ahazaza. Yesu ashimwe cyane. Ni iturufu warisha. Haleluya. Iyo ni bwana mu makarita, iyo ni jokeri muri bya bigwari. Yesu ahimbazwe cyane. Ribe zaravere. Ariko Imana itakwishimira, umujinya w'Uwiteka ukuriho wawikongereje, byatuma uhura n'akaga, byatuma ibi bintu biguhiga bikugeraho ububasha. Yesu nadufashe cyane. Uwitwa Samusoni yigeze yabwira Delila, aramubwira ngo nakogoshwe uyu musatsi nacogora nkamera nk'abandi bantu bose. Iri ni ibanga ry'ubuzima, rwari rwo rufunguzo rwo kubaho. Ariko arangije amena iri banga, atanga rwa rufunguzo, aruhereza ababishami, aruhereza umwanzi we. Hanyuma ngo Delila arangije ngo amwogosha yamusinzirije ku bibero byiwe. Amaze kumwogosha ahamagara Abafilisitiya aravuga ati, yewe ibanga yarimennye nta kintu yasize kumbwira. Abafilisitiya ngo baramufata, ngo akangutse yikunkumuye agira ngo nibisanzwe, ariko nta mbaraga zari zamaze kugenda. Ibanga ryo kugira ngo ubeho nuko utamenya ibanga rimwe dufite ni rimwe, ni ukwikomeza ku Uwiteka. Iyo tuvuye ku Uwiteka ni nkuko buriya umushwi cyangwa se ndabyita gute, inyoni ntoya iyo ivuye mu cyari cya nyina ikabura agashyuhe ka nyina ntishobora kubaho. Yesu ashimwe cyane. N'igi rivuye mu yandi mu gihe cyo kurarira ribirihuri,
ntabwo rishobora kuzavamo ikintu gifatika. Uko ni nako natwe tudashobora kugira icyo tugeraho tutari kumwe n'Uwiteka. Yesu yabwiye abantu muri Yohana ubutumwa bwiza ibice 15 ari kubabwira igiti ko ari we muzabibu w'ukuri kandi Imana Data ari we nyine uwo muzabibu uwuhingira. Aravuga ngo ishami ryose ryo kuri njye ritera imbuto arikuraho, ariko iryera imbuto ryose aryanganya amage kugira ngo rishe kwera imbuto. Aravuga ngo nk'uko ishami ritabasha kwera ritagumye ku muzabibu, ni nako namwe mutabasha kugira icyo mugeraho mutamfite, ko namwe mutabasha kugira icyo mwakora cyangwa se mutabasha kwera imbuto mutagumye muri njyewe. Imana ishimwe cyane. Kugira ngo ugire icyo wageraho, kugira ngo ubashe kubaho, ni ukuguma ku muzabibu ari wo Kristo, ni ukuguma mu Mana, ni ukuguma mu masezerano, ni ukuguma mu gakiza. Izina ry'Uwiteka ririhimbazwe cyane. Abisiraheli ngo bifatanyije na Bayali Pewori bikongereza uburakari bw'Uwiteka. Imana yo mu ijuru yaguhagurukiye, uburakari bw'Uwiteka bukuriho, kugira ngo ubwire ngo ntiwabaho, ntabwo warenga n'umutaru, ntabwo wamara iminsi. Ikintu cyagufasha no ku Imana yabikwishimira. Mureke duharanire ko Imana itwishimira mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya. Reka dusome irindi jambo rimwe riri mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto, ni ibice byaho 15:33. Biratubwiye ngo ntimuyobe kwifatanya n'ababi konona ingeso nziza, izina ry'Uwiteka rirahabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Abisirayeli bifatikanyije n'abandi bantu baramyaga ikiyomara cyitwa Bayali, ingeso zabo zirononeka. Yesu adufashe. Bitera Imana kubarakarira. Nabwiye abantu ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Abaheburayo ibice byaho 10:31 n'uwa 32, yaho Bibiliya ivuga yuko biteye ubwoba gusumirwa n'amaboko y'Uwiteka Imana ihoraho. Amaboko y'Imana yagusumiye nta maboko yakurokora. Yesu ashimwe. Ariko amaboko y'abantu yagusumiye y'Imana yakurokora, ay'abarozi yagusumiye y'Imana yakurokora, ay'abanzi yagusumiye y'Imana yakurokora. Ariko ay'Imana yagusumiye biteye ubwoba, nta maboko yandi yakurokora, nta y'umuntu yakurokora. Amafaranga ntiyaba kikurokoye, ubwenge ufite wakuye mu mashuri, ubumenyi nta nubwo ari ubwenge, ntabwo bwaba bukikurokoye. Yesu nadufashe cyane. Ariko Uwiteka abaye ari kumwe nawe warokoka. Iri jambo riratubwiye ngo rero ntimukifatanye n'abantu babi, ntimukifatanye n'abagendera mu nzira mbi, kuko kwifatanya n'abantu babi konona ingeso nziza. Yesu nadufashe cyane. Nshuti yanjye mwene data, niba ushaka kugira icyizere cy'ahazaza, icyizere cyo kuba uyu munsi n'uw'ejo, ukeneye kwifatikanya n'Uwiteka, apana kwifatikanya na Satani, apana kwifatikanya n'abakora ibibi, apana no kwifatikanya n'abakora ibizira. Icyo nicyo cyonyine cyagufasha kubaho, cyagufasha kurokoka, cyagufasha kurindwa n'imbaraga z'Uwiteka Imana uyu munsi ndetse n'ahazaza mu izina rya Kristo. Urwo ni rwo rufunguzo rwonyine rw'ubuzima, urwo ni rwo rufunguzo rwonyine rwo kubaho. Ndagira ngo nkubwire ngo urufata urugundire mu izina rya Kristo. Birashoboka yuko hari ibintu byinshi wari warifatikanyije nabyo bitari Uwiteka, uyu munsi ubisezere. Niba wari warifatikanyije n'abasambanyi itandukanye, warifatikanyije n'abasizi itandukanye, niba warifatikanyije n'abanywa itandukanye, niba warifatikanyije n'abaroga itandukanye, warifatikanyije n'abanyeshyari itandukanye, wifatikanyije n'abanyamagambo itandukanye, wifatikanyije n'abashyushye inkuru itandukanye, wifatikanyije n'abaraguza, va muri abo bantu itandukanye. Ibi ngibi byonona ingeso nziza, byakurura uburakari bw'Imana, byakurura umujinya w'Imana ku buzima bwawe, bitatuma ubaho, bitatuma uramuka. Ariko nitwifatikanya n'Uwiteka tuzakomeza kubaho. Ni rya jambo twasomye mu Gutya kwa 2 ibice byaho 4:4 rivuga ngo ariko mwebwe abifatikanyije n'Uwiteka Imana yanyu muracyariho n'uyu munsi. Kugira ngo ubeho uyu munsi n'ejo uzabeho, nuko wifatikanya n'Uwiteka, ibindi bintu bitari Imana, ibindi bintu bitanezeza Imana ukabitera umugongo mu izina rya Yesu. Urwo ni rwo rufunguzo rwo kubaho uyu munsi ndetse no kuba wazabaho ejo. Ibiriho uyu munsi cyangwa se bizaza ntabwo bikwiriye kugutera ubwoba niba uri mu ruhande rw'Uwiteka, niba Imana uyiringiye mu izina rya Kristo. Mbifurije ibihe byiza, Imana y'amahoro ibagirire neza, ibahaze kwifuza kw'imitima yanyu mu izina rya Yesu. Amen. Shalom. Turabakunda.